bakunzi bacu mwize uti turabakunda cyane bisanzwe niki na fiye banyu wala topic to tofte gishuza muduhiga muradukurikire ga umpfa ubu ngubu ngiye ibintu biranambabaye nkuri ko zanjye imbabaje byatari nagahinda mubabyeyi mubabyeyi ba akenshi ndi kuvuga nago ariko nagari abadeperi cyane cyane ababyeyi babadeperi cyane cyane umva umuntu w'umwadeperi wifata w'umubyeyi bifata ngo niyatanga posteri mu cyumba mu buriri ari kumwe n'umugabo we sitwanze ko mukizwa pe ariko agakiza akabarira mu rusengero cyane wagera mu rugo akaba agakiza karahari ariko hari inshingano z'urugo wa mubyeyi we nimuka tumare ngo gutya ngo turabana ngo turi kuvuge turabizi ibyo bintu turabibona cyane duhura nabyo natwe cyane kandi ni nabyo bitutegereje rero kuvuga turi umuntu w'umumama ngo nukuri umwa DPS nagushaka kwirekura imbere y'umugabo wawe uburi kumuterera ari uragira ngo azaza nyishakire nge naza kunyishakira ngamwe rero wanze kumuha neza birakureza none ngahibaza umubyeyi umubyeyi we rero nimburi no kutwumva uduteza amatwi dufashe wisanzu ngo ni watanga ngo ni wavuga ngo ngiye gutanga kinyuma uri gutera umugabo wa buraya uri gutuma acaka we kuguca inyuma uramera nk'igituragaramye umugabo wawe umugabo ubuzute ubusore burabuzi kandi wowe ndashobora kuba ubuzi urukundo ahubwo usigaye wakishisha umugabo wawe ariko se tekereza hari abagabo rika hari abagabo baba baramenyereye abagore bisanzura abagore nyine ngo cyangwa umukobwa uzi gutanga ibintu umukobwa uzi kumuhindurira posteri tugahura na mwishisha ngo nuko ndi ADPR why akifata akamuhera umwana akamunyongera akamukoma akamuha kinyuma akamujya hejuru akagira wowe ngo nabyishoboye kandi nawe wabishobora ni kwa kundi mu mutwe kuramo iyo myumvire yawe uri guteza umugabo uwo mugabo rwose ngiye sina breaking ni wowe uri kumuteza uburaje ni wowe uri gutuma abindaya muganduke ndabizi neza reka mbabwire kuba njyewe nicaye hano nanjye ndasenga mu nsengero bigisha kugandukira abagabo genda kugira hari amateraniro y'ababyeyi ajya abaho nikore posteri nimuye n'umugabo wawe mukore posteri singaramye nk'uko usanzwe ugara muse kugarama ni uguha umugabo ra ariko ubwo burokore mwagiye mubugabanya nama erega si uburokore ahubwo ni ubujije ngiye mu rusengero muri adeperi hehe bategura amateraniro y'ababyeyi bakabigisha kugarukira barabibigisha ntabwo umuntu usenga bivuze ngo abikire ku buryo umugabo wawe yifuza posteri we mugore wawe uri aho ngaho uba waraje gukora iki niki aba yaraje gukora iki reka umusetse ni ukuri kw'imana ahubwo ni ukuri kw'imana ibintu birababaje wa mubyeyi we nimba uzi ko waje kubaka ukaba wirirwa uvuga umugabo wawe wenda ushobora kuba wakijijwe ariko umugabo wadakijijwe yinywera byeri umugabo nanywa byeri yirebera ibyana biri gutambuka aho ngaho aratekereza byinshi avuga ati uyu mwana umeze gutya na gutya wasanga azi kubikora kurusha umugore wanjye ibintu bigaragaye nta kintu kizima wa mugore wanjye akankorera mva hari umumama nzi ibibazo urukumva ni umurokore ni umwadeperi arahanura umva nk'ahandi bagacika umva cyane arahanura kandi bya nyabyo urukumva no mu bantu basanzwe ubona nyine ari umuntu ukijijwe ariko ndakubwiye ngo njye nari ndi ahantu mu gipangu uwo mumama nyine aturanye no mu rugo nagiye ahantu mu gipangu urukumva ndicara nari ngiye kureba umubebe nyine w'umushuti wanjye ndangije nsanga nyine uwo mama twari tumuzi nyine ko ari umuturanyi ari aho ngaho akodesha muri icyo gipangu yari ari nyine yari ari aho ngaho mu rugo nawe nza gusura umubebe wanjye umubebe yari ari gufura twicariye aho ngaho noneho sinzi ukuntu twari turi kuganira dutera sitori haza undi mukobwa undi mujama utuye muri icyo gipangu nyine kwa kundi abantu mama muturanye mugira blague nyinshi haza umujama asanga nyine uwo mubebe nari naje kureba ari gufura nyine uyu kwa kundi uba wunamye uri gufura haza uwo mujama arangije amufuka kundi uba wunamye amufata mu mugongo asa nk'ugera gutya nyine nk'aho ari kumurya k'inyuma nyine ari muri blague kugira ngo abantu nyine bari aho ngaho baseke amufashe gutyo abikora arangije nyine asa nk'aho ari kumucukita gutya nyine nawe yunamye ndakubwiye ngo uwo mugore w'umwadeperi yahise asara
Ana javuga. Ngo Yesu we, ngoma gutabimbira. Ngoma. Ngukoze ibintu nguranyibutsa. Ibaze, turaho ngaho nyine turisanzura naho turi mu gipangu. Umugabo nago yarahani gukoze ibintu nuranyibutsa. Ngumva ngo nimba hari ikintu ngumbuye ngo yakinyuma. Ibaze kugira ubyifuza gutyo. Ibaze kugira ngo ufite umugabo usenga wiyubashye. Ufite umugabo ukifuza si cyaha. Kwifuza si cyaha cyane. Murarana buri munsi mugakora ibintu buri munsi. Ariko raje abarokore baratandukanye. Nge harunze. Urukumva reka mbaye mbanze soza ugato. Wifuje umuga wifuje ko nyine akinyuma wagakombora. Ese wa mubyeyi. Mbabarumbwire. Icyo gihe icyangura gikoze urifuje ugize ute witeje n'abantu bakubona ko uri umurokore bagutekerejeho mwinjije urinjije n'ukuri kw'Imana n'ukuri nagarinjije uwo mugore nawe nyine urukumva mu bugoryi ariti nyine no ariko nawe siwe afite umugabo nago umugabo akeneye kubyumva umugabo nagakeneye kubyumva yabivuze gutyo ndanyona wende umugabo nagakeneye kubyumva ndamubaza ati nagakeneye kumva iyo poster umbe mubwire naramubwire tu umugabo mubana nago nago mujya mubonana turabonana nyine mana umuntu wisanzura naho byataje nago mubonana turabonana ese nimba ubonana n'umugabo wawe ukaba uvuze kuheruka kinyuma ngo kiri umukobwa nyine utarakizwa warahuye n'umushere wawe mbere ukaba ukumbuye ako kantu ni gute utakwicara ngo ubwire umugabo wawe wa nkore ibintu ngukora iki arangije arambira ngo mba ngo arabizi neza ko ndi umuhanuzi ngo arabizi neza ko ngoko mpora ndi gusenga ngo yakwibaza ahantu ibyo bintu tujya ngo wowe murakore we nari nzi waratandukanye ese wa mubyeyi we rero nuzongera kugira ikibazo cyaho wabikuye hano twirirwa tubigisha ibintu kwe turabivuga bamwe mu bitinya mufite abagabo none tubigisha ukuntu wabona n'umugabo wawe ukuntu wamuhakeya wowe nagira ikibazo akakubwira ko uwo mugore we barabyara ni wowe umurokore ngiye wenze urumva ko barokore baratandukanye wowe umugore we wa mugani wajya yarinjije umugabo nakubaza wabikuye wowe bari baranabyaranye barakoze na marriage bafitanye abana ariko yajyaga amusanga iyo yumvaga yabishatse uziko hari igihe nabivugaga n'abantu yatanga bibwira shire n'abantu bahari ntatinye tukate tunabibona yatambwira shire tujye mu kiwumba cyane gose why kandi nawe yari umbura ko ni wo muri ADP utagira ngo kandi bararambanye n'umugabo we baracyari kumwe kandi ibaze yatanga mutinyuka shire tujye mu kiwumba abo babyeyi nibo dushaka muri iyi viziyo mwabarokore nimukirwe muri rango umugabo yaguciye inyuma nimwe ndabizi neza mu rusengero barabibigisha ahubwo muritinya mukwirwa muri abagabo banyu babatekerereza ibindi kubera iki se wowe isanzure umubwire uti shere tujye nimba utaranabigerageza nimba ubimubwira akakwamagana akakubwira ati wewe wewe shere oya mwereke ko ari we wenyine ufite mwereke ko ari we wenyine muri kumwe mugaye ko shiri none se wankore ibi ngibi hari igihe umugabo aba yaraguze ahahe no mwingiga nashaka natanashaka ko namwingiga unamutegeke na umva na azaba bari ubwa mbere akubwire gutyo bwa kabiri nanga byazamukora rero reka mbaye mbabwire hari abadeperi bagira ikibazo uko basona mwihangane ijambo indaya sibyo muryumve ko nyine wenda ngo wenda ngo rirabangamye ariko igakuba indaya y'umugabo wawe mu burere ya urikumva uba warashakanye n'umugabo wawe umukunze ushaka cyangwa mu burabana n'ubundi nimba mutana nakoze n'ubukwe murabana n'ubundi muraziranye yego kandi nimba udashaka bitewe n'ukuntu nanga umuntu nshinyuma nyuma avugiye mu burere bwanjye natabihiriza umugabo wanjye kuko nanga umuntu kugira ngo ataguca inyuma ya niwa ndubundi n'ubundi ujya kubikora abarengese cyangwa kwakunda abagabo bagira ikigare iraje ariko kuvuga ati ariko ngo nakwiyima turi kumwe mwiyimye se gute mba naje gukora iki mba naje se kureba nkureba mu maso umugore wiyimba umugabo we nabwenyegera ntabwo sinzi wa mubyeyi we ntanamuca inyuma nakababare nimba uri no gutwumva udufashe cyangwa umva rwose udufashe rwose ugombe
wubahe umugabo wawe umukore icyo ashaka kuko nicyo yagushakiye agira ngo yagushakiye kwirirwa uza ngo wicare mu idiva ngo yabuze abantu abakobwa beza ni benshi nabazi kugarama badashobora gukora ni benshi hari abakozi hari abakadogo batekera abantu hari abakobwa nyine bakora bakora umugabo akunda n'ibiryo bamutekera urukumba eh biba hari abagore batede batekera abagabo wabo nyine man akaza ki akiberaho ngaho ibi bintu biteye nagahinda sinzi ukuntu nabivuga wa mubyeyi we watubabariye kuko basi cyereka ni kudashaka kubaka menya gutegura umugabo menya gushaka kubaka bebe menya gutegura umugabo urangi sinzabikurushinga na gukina n'ushinga menya cyo kwita gutegura umugabo umugabo azavuye job mufate neza arananiwe ubundi ndabagande umuganda ubugande kazi bafite sister wanjye wallahi jesi nari nsuko yabikora ariko nabibonye ari kubikorera umugabo we w'umugande nase mvuga ngo arazi kenshi yamaze kuyikuramo ibintu mashine yamaze kuyifata amusanga ku modoka kanagupfukamira ubwo si bwo mu buriri umuntu agukorera ibyo ngibyo mu buriri urumva agukorera ibintu akamukuramo kandi umugabo ntabwo ari ngombwa ngo asange ngo wabaye igitengerega kandi uri mu rugo hari abantu batazi gukura abagabo koko use urambaye igitenge ambara twa tuntu utajya wambara hanze nimba uri umurokore ndabizi wikundira za rumbiya no mu buriri se urambara rumbiya no mu rugo no muri sari wa urambara rumbiya sanga wambaye akanido kameze fresh atamu nyina nibwo ahita abona ubwiza bw'umugore wa nyina akavuga ati wawe aka nyina akazakubona ku kiri n'umukobwa yego hejuru wow mwa basore mwe muri kudukurikirana niki azavamo umugore mwiza ego wa murokorewe my god nanubwo ari umurokore wa mugore utazi gufata umugabo neza yaba ari uwo mu cyaro n'abanya cyaro buriya arabyo babizi ni uwo mu cyaro pe kuko ndivira mu murima n'ikigutiya kigera aha ngaha n'ibyo abo mu cyaro ngo babakoma batanu ngo banabakoma ngo bana kuko ndabari no guteka batanoze harimo ubuki nabavuga ngo my god ari ngo cyumvise ubwo munuko bwacu ntuzabure buryo mutipa gukunda kwiruka wabatipa gukunda kwiruka n'isuku yegeye ibikenewe nako nicyo iwane mwaba rokore me ariko twibanze ku barokore hari n'abagore batari abarokore batazi urikumva hari abagore batari abarokore batazi gufata neza umugabo batazi guhabwa umugabo posteri zo mu buriri abarokore gusa nyine nabo twabibanza ariko kuko ni benshi dufite ingero z'abagore b'abarokore benshi bitinya ko ngo kugira ngo umugabo wabo ngo atabona ko hari n'abasirimu byinshi ariko hari abandi b'abasirimu babizi nubwo bakuvuga bakavuga no mu idini ariko urugo rwawe ntabwo rwasenyuka babizi neza ko erega reka mubwire nimba ugeze mu rusengero cyangwa uri hanze iyerekana nyine ishusho nyine n'ubundi abantu bakubonamo nimba uri umurokore umurokore wo gucumuza abantu mu buriri ariko ntabwo waza n'umurokore nimba uri mu rugo iwawe n'iwawe uri kumva n'umuntu ujya kuryamana n'umugabo akatayifunga mu maso gandukira umugabo wawe akatayishyiramo mu maso amaboko ubwo si ubwo umugabo azaryoheba kandi cyangwa isura nk'irobo ubaye ngo uragaramya bidatinze wa mugore abo kubaye nk'irobo ntabwo ari kuva hari bidatinze uzabona ingaruka asamuca inyuma nyine wa mubyeyi we nimba wumva wikinye wumva ashaka feri wawe yaguca inyuma yigendeye gusa uwo wamurenganya ni uko utishoboye ntushobora gukora ibyo ashaka arakubwira ati kora posteri niki ihindukira ihindukira ntushaka guhindukira uraga umugarana zamura akaguru ngo wayashinga kuzamura ngo ndikumva ngo wayashinga ngo ni icyaha mane yaje ejo nagucika akigendera bazasigara bakuvuga ibiti banana ababyeyi wagira ngo sinzi ukuntu bameze mudufashe mu babyeyi mwe kandi bakunda ko turi kubabwiriza tubakunda muzikurikirane namwe mugomba kudukunda kuko ntabwo tuba twikunze twese tuba twivugaho mukurikirane inyigisho zacu kuko mudufashe rwose kabisa mwababyeyi mwe mwihangane mwire kuri mubonye mugandukire abagabo banyu ntabwo ari byiza kwitinya babanye nabi si umugore yakwiye babanye nabi gute ibyo batumvikanaho
umugabo haruwe hari bya tari nshingana tuzuza ya hari nshingano z'urugo umwe ndumugabo numuhe neza se kubera nashingano z'urugo yashatse kukuzuza wa mubyeyi muhe mu rusengero reka mukore nabyo bimukorera aho maze nyuma nyuma umubwira iki mukorere neza rega umugabo wo mushimishije mu bikorwa nawe ibintu byose nagushimisha nta kintu yakwima wa mukoreye neza mu buriri na numuha neza sha n'indege sije murata gusenyera se n'imodoka rayo ufite ngo yagushire naryo yewe n'imodoka wayiguhe ikamara imubwire naho nga wo kumva ngo kubu utabanye neza n'umugabo wawe naho nga usengera suko abo bantu babayobora babatabigisha naho nga usengera babakwigisha kugandukira umugabo kandi ukihangana umugore w'umurokora agomba kwihangana no yaba atari umurokora nimba warashatse ihanganira urugo naganiriye n'umugore yari yashatse umugore wiwe kandi ari umujama wanjye nyine nino umugore ndazi ndamubwira ashaka ko se wagiye umera umujama wanjye neza wagiye umera umushito wanjye neza koko arabikunda kundize n'izi by'umuha neza ndazize by'umuha neza ngo niki ngo dusegembe ngo dusegembe ikora ngo mubitse ngo rekareka nandi byo banitayo ibaza ubana n'umuntu ngo nabwo witaye ko gukora ngo ngo wazi cyo yaje gukora ntateze nyine yaje n'urutwe gusa gahibaze wa mubyeyi we nimba umeze nk'uwo muntu turi kumva kuko mbabaje ntakiro nambwo urumva n'ibyo mubyeyi koko ukwiye kuba yicaye mu rugo rwe cyangwa urumva urwo rugo warurambamo nibibaho niyo warurambamo hari abagabo yajya guca inyuma n'ubundi ariko n'ubundi reka nyuma birangira n'ubundi bigaragaye ngaho ibaze noneho kubona umugabo wawe yagiye kwirongorera undi mugore ngo we ntago uzi gutanga neza ni ikibazo si unanirwa wigaya nimba ubizi neza ko ibi bintu turi kuvuga ubikora nabwo witekereza na ukubwiye ngo ujye mu bandi bagabo n'umugabo wawe noneho nta kibazo afite cy'uko ngo yaremaye cyaha kibazo afite cy'uko yademaye atagikora nta kibazo na kimwe afite azi no gukora neza aranakuryohereza kuki wewe gusa utamuryohereza iyo ugiye gusenga bakwihanisha ko wahaye umugabo wawe icyo ni iki urumva koko ibyo ngibyo mbabarira umbwire wa mugore we ariko nuko utita ku bintu ambana nazo kugaramo bakumva ko nyine gusenga bagiye gusenga bameze neza abana bameze neza bari mu rugo kandi namenye ko ijuru ikintu cya mbere gihuba ku rugo ari icyo ngicyo hari n'umugabo uri mubwira mutuka umugabo mutuka none abagabo batazi kuvuga neza bavuga batonema na santime umugore cyabo bantu kabisa wa mugabo we nimbuzi neza na santime urukumva na santime umugore yakugirira nimbuzi neza uri kumubwira nabi uko wiboneye cahangaha ceshwahanga ariko senga kutitabakoze iki ya twe dukunda abagore dukunda amagambo meza akuzana muri mudu wa mugabo we menye kubwira umugabo umugore wawe umva umwakire neza nawe erega mwese mugomba guhuza mugafatanya ntabwo ari ngombwa ngo uze wigize umutware w'urugo umutware w'urugo se n'ugukanga umuntu ibyo bisigaye muri ofisi yawe mukanze utese wowe mwitwareho neza nimba unananiwe umubwire ko unaniwe wenda kugira ngo utamutura uwo mujinya arabanganyira umujinya dukora se ufite imijinya ubanze ubikemure byose Zabagurika. Atazi gukwirwa. Nta gutwara ikintu kimwe ku kindi ku kindi. Hari abagabo nyine bajwarwa. Hari n'abagabo baba bajwarwa, atavuga ni babonana na gahunda bafite. Serekana ngo ibiyobyabwenge. Hari muzima n'icyanywa. Ahuzagurika, vanga ibintu, utamenye ibyo ari byo. Akubwira ngo koreye, akatumukoreye. Kubera n'umujyi uko bafite hari abantu baba bafite umujyi w'uko uri kumva agashaka nyine kugira ibintu vuba vuba avangavanga ibintu agira icyo atinda ngo yumve gusa aryoye umugore n'uwawe kora neza ubitumva utuze kora sex n'agaturuka kabiri arakaguha neza yewe n'akagatatu shamana umuntu ufite umugabo n'akagari n'akagatanu urukumva bitewe n'ukuntu biri kugendana usko hari ababikora ngo hari ababikora ukagira ngo
wenda bari gukora nk'agaturu ku muhanda batagerera ngo bari bari gushaka kubona taze nyine kugira batari cyangwa ngashaka kumwemeza muri kamwe bava yahinduye umugore naze byari byo ari kubona ari kumukinaho aratangubwa atirekera nikundira no postere nkorere ingi no bebe byo menya kwihagara uvuge kugira umuntu nkabo ngabo ya sex tuba tubabwira mukora imibonano mutaganira menya ko gukora imibonano muza bitsina ari ibintu byo kwitonda kunyuma byo gutekerezaho mukabitegura bese ntago ari uguhubuka stress kwe mu kazi ngo tuzisana ku muntu ntago abazi ibyo wiriwemo ahubwo noneho iyo ufite stress nibwo witwara neza kandi ushobora gukorera umuntu imibonano bigatuma yisinzira kubera nyine ibyo ngibyo kubera pressure wavangavanze uburaje n'umugore wawe wise umubwira ngo garama arabaga bameze gutyo ngo garama ngo cyangwa yamuryamye katonga ngo hindukira se waragira atangumva ati babarije ati ngo bikaba birapfuye kandi ari umubishaka nyine ubwo twese tugomba gukora ibintu kandi twese biturimo wo kumva ko ugomba gushaka kurangiza wo kumva gushaka kurangiza wenyine kandi nawe wakamwinjijemo neza mugakora igikorwa bigenze neza kandi mwese mukaryoherwa hari n'abagabo batabazi uko babigenza umugore arangiza ati kugusa ntazi umukobwa se wa umugore wa wamushyira umugore se wahubwo hoya umugore we tuvuge ku bagabo uyega umugabo wawe ndanabyaza umugore wowe wa mugore we naguza ahantu umuntu agukorera ku buryo ntabwo ushobora kumubwira uti bebe kora hano bigende gutya na gutya kora hano ndangize bebe kora iki wa mugabo watinya umugabo wawe se gute tekereza nyine gabujije nahoze mbabwira umutinya se ni imana navugirwamo iyo muri muri icyo gikorwa hari umuntu ugira amahane ariko wa mugabo niba ugira amahane ni wawe ukaza wasaze uvuga ibintu bidafashije uza wizanisha amakare menya ko nimba ushatse umuntu ntabwo ari igikoresho cyawe mufate mu byumvikaneho urikumva ni naho umugore azatinyuka ajya kwisanzuraho we nuza umutegeka na narimwe uzabona ibintu bikomeye mu buriri kandi na by'amahane na debande na natipe mwese muba mwabaye bamwe cyane na nari we nuza wigize ngo ya makara uhorana mu rugo nuza ubwira umugore nuza ubwira ngo hendo cyase na nari muzishima habe na gato zabahora bihinduka kandi umugabo nk'uwo hari igihe agera mu ndaya akabimuga akabajumva akamera nk'ikigoryo ku buryo warambwira ngo ariko uyu ukorera umugore neza aranakwisabira anda kwisabira muri no mu buriri beza kugashira bebe hindukira tekereza wa mugabo we n'imbuzi ko ugera ahantu hanze nyine ku mugore w'indaye ugapfa ukamera nk'ikigoryi ukabimbwaye iwawe ukaza wabaye intare y'inkazi wigize uwadanje nkawe uri kumva uri kuba ubwo rugo yegura twatubabariye kandi twicaye hano kugira ngo tuguhe inama byumve urukumva nimba wumva nyine hari ikibazo ufite kwitora hari tubaze tuzaumva tubaze rwose tuzagusobanura nibi naba byiza unaze hano kuri tere tugusobanurira ibintu byiza unabibona live wa mugore we nawe nimba uzi ko wenda ngo urukorenga ibiki n'ibiki nimba ubizi neza ko ibyo bintu twakubwiye utajya ubikora mu rugo twebwe tugane turakwigisha wowe menya kubaka urugo rwawe rukomeye kandi mubeho mwishimye wishimye n'umugore yishimye imibonano erega niyihuza abantu igihe kirekire nubwo tubyirengagiza none si ibyo byubaka urugo nibyo byubaka urugo ariko ushobora gukunda umuntu ariko utaramurongora ariko nyine bakunzi bacu turabakunda cyane mutugane muri benshi turereke nta mpamvu yo gupfusha umwana umwe waramushyize mu mago babareba n'abarokore mwe mugaruke kabisa mugaruke mu pasiteri turabakeneye turabakunda cyane natwe reka turabarokore mukomeze mukore share mubikore rwose mudufashe na comment zirakenewe ni byiza cyane ewana bye bye.
bizi dukora massage nziza nago location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi onga na mubwiye munanga isani isamo amagara inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage bwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nandikira kuri WhatsApp.